basically thrive on the tables. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم القيامة ونسأل الله أن يجعلنا منهم اللهم آمين أما بعد إكوزون الشيم نهون دي بكرية أرسي الله سبحانه وتعالى دسبا الله يكو يتكنون محمد صلى الله عليه وسلم مبا مليكا كان يهون دقزه أمهورون مجيشا ينبا يمرقون بسانجران جندبايو nabayikurikira bazakomeza kuyikurikira kugeza ku munsi w'imperuka saba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe twese yadushyira muri abo ngabo Allahumma amin. Hanyuma y'ibyagarwa ba Allah dukomeje gusobanura igitabo Sharhul Qawa'id al-Arba ibisobanuro by'imisingine yanditswe na Sheikh Saleh Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullah ari gusobanura iyo misingine cyangwa se igitabo cy'imisingine cyanditswe na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah Allah amugirire imu. Ubushize twari twinjiye muri iyo misingine twize umusingi wa mbere ariko mbere yuko dukomeza kuri uyu musingi muri mukadima hari ahantu twari twabonye aho shekhe yavuze ati fa idha arafta anna shirka idha khalata al-ibadata afsadaha wanumara kumenya yuko ibangikanya mana iyo ryinjiye cyangwa ryivanze n'igikorwa ngaragira mana afsadaha ricyangiza wa ahbata al-amala angani wona shaka tanga tandi afsadaha bisobanuye ngo ryangiza igikorwa wa ahbata al-amala nanone si ibyo gusa iyo iryo bangikanya mana rikanakigira impfabusa ahbata al-amala rikanakigira impfabusa idhan ni ibintu bibiri bihita biba icya mbere ni afsada al-amala icyo gikorwa kirangirika wa ahbata al-amala nanone si ibyo gusa icyo gikorwa kiba impfabusa bimana yawmul qiyama igikorwa cyinjiyemo shirki ntabwo tuzigera tugihembesha. Nanone ahangaha nkuko twabibonye nyuma yaho ngaho shekhe yahise yinjira muri al-qa'idatul ula aravuga ngo qa'ida ya mbere kugira ngo twibukiranye tunakomeza yaravuze ati al-qa'idatul ula umusingi wa mbere أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم نكم من يوكو أباها كني إنما إيمان صلى الله عليه وسلم يرغواني جي مقرون بأن الله تعالى ويمرقكو الله سبحانه وتعالى هو الخالق نيوي ورمني الرازق نيوي أتانغ مفنغرو المدبر نيوي أجينغ بريتمي تشوز وأن ذلك كان لكو كويمر إبدوكوابو لم يدخلهم في الإسلام ntabwo byabinjije mu Buyisilamu arangije aduha gihamya aravuga ngo wa dalilu qawluhu ta'ala na gihamya naho Allah yagize ati qul man yarzukukum minas samai wal ard babazuti ninde wabaremye avana amafunguro mu kirere wal ard ndetse anayavana mu butaka amma yamliku sam'a wal absar ngo ninde ugenga ukumva ndetse no kubona ahangaha nawo ari tanbihi dutanga amma yamliku sam'a wal absar iri jambo yamliku tuvuga ngo ugenga ariko nanone hinjiramo ko aragenga akaba ari nawe waremye aya maso akaba ari nawe uyatanga byose uko ari bitatu byinjiramo kubera ko iyo bavuze ngo yamliku kuri Allah subhanahu wa ta'ala hinjiramo izo maani zose arabigenga ni nawe ubiduha ni nawe nyirabyo kubera ko niwe wabiduhaye ibyo byose byinjira muri iyi maana kugira ngo byumvikane neza wamanye yukhrijul hayya min al mayyit ninande uvana ikizima mu gifu wayukhrijul mayyita min al hayy kanavani gifu mu kizima wamanye yudabbiru al amr ninande ujenga buri kimwe cyose fasayakuluna Allah bazavuga bati ni Allah fasayakuluna Allah bazavuga bati ni Allah faqul afala tattaqun uzaba bwiruti ese ntabwo mutinyo wa Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa se kuki mudatinya uwo Allah subhanahu wa ta'ala ni ngombwa ko turangwa no gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib hanyuma sheikh nyuma yo kudusobanurira aya magambo Sheikh Saleh Al-Fawzan hafizahullah yahise yimukira kudusobanurira noneho al-qa'idatu thaniya umusingi wa kabiri. Idhan umusingi wa mbere mu ncamake ni ukumenya yuko abo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yahamagariye ubuyisilamu akabarwanya ababwira ko bagomba kuba abayisilamu
bemeraga ko Allah arema. Icyo rero ntabwo ari cyo tureba. Bemeraga ko Allah ari utanga amafunguro. Icyo ntabwo ari cyo tureba, ntabwo ibyo bihagije. Bemeraga ko Allah ari ugenga byose, ariko hazi ibijyanye no gusenga Allah wenyine. Aha niho intumwa zose Allah yazohereje azituma ati mugende mubabwire uti ani'budullah, musenge Allah, wajitani butaghut, mujikure n'ibibangika no kubangikanya Allah subhanahu wa ta'ala n'ibindi. Hanyuma bakavuga bati aja'ala al-alihata ilahan wahida, ese yafashe imana zose zigira imana imwe? Iki ni ikintu gitangaje cyane. Fa babonaga icyo ngicyo kitabajya mu bwenge, ariko kuba Allah ariwe wabaremye wabashizeho, nk'uko tuzagenda dukomeza no kubibona, ibyo barabyemeraga. Ma'adhalika ntago manafa'ahum, ntago byabagiriye akamaro ngo bitwe muslimun. Kubw'iyo mpamvu umuntu ntago yitwa muslim ubwo kumva ko Allah ari urema, ari ugira gutete la, kuba yemera ko Allah ari we wihari ibikorwa bye, ibyo ntago ari byo bimugira umuyisilamu. Ahubwo ibimugira umuyisilamu ni no kwemera ko Allah ari ugira gute ukwiye gusengwa, ari nayo mpamvu yo kohereza intumwa n'abahanuzi. Twanabonye ko abantu ntago bigeze bakora shiriki muri iki kintu, ahubwo bakoze shiriki mu kugaragirwa. Hanyuma Sheikh rahimahullahi tavuga ngo al-qa'idatu thaniya, umusingi wa kabiri. Umusingi wa kabiri ni uwe, innahum yaqulun, mu byukuri baravuga bati ma da'awnahum, ntabwo tubasaba, yani ntabwo dusaba ibi bigirwamana n'abandi bose dusaba, watawajjahana ilayhim, nta nubwo tuberekeraho, illa litalabil qurba, uretse ko tuba dushaka kugira ngo batwegereze Allah subhanahu wa ta'ala, washafaati, ndetse banadukorere ubuvugizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyo niyo kaida ya kabiri. Iyo ubabwiye uti kuki musenga ibigirwamana, kuki mudasenga Allah subhanahu wa ta'ala, bavuga ngo iki? Baravuga ngo ma da'awnahum, ntabwo twigeze tubasaba, watawajjahana ilayhim, cyangwa se ngo tuberekereho, illa litalabil qurba, uretse ko tuba tubasaba al qurba, ko batwegereza Allah subhanahu wa ta'ala, washafa'a, ndetse tunabasaba ko badukorera ubuvugizi. Arangije Sheikh rahimahullah, Allah amugirire impuhwe, ahita atangira kutubwira noneho dalil cyangwa se gihamya y'ibyo ngibyo. Aravuga ngo fadalilul qurba, dalil cyangwa se gihamya yabavuga ko biyegereza Allah, baba bashaka ko ibyo basenga bibegereza Allah subhanahu wa ta'ala, qawluhu ta'ala, nawe Allah subhanahu wa ta'ala yagize ati walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, ngo nababandi bafashe ibitari Allah subhanahu wa ta'ala bakabigira inshuti magara mu cyimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se bakabagira abahagararizi n'abavugizi mu ncamake n'ibigirwamana bavugaga, walladhina ittakhadhu min dunihi awliya, nababandi bafashe mu cyimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala bagashiraho abandi bahagararizi cyangwa se abandi bacishaho amasengesho, baravuze bati ma na'buduhum, ntabwo dusenga ibyo bigirwamana, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, uretse kugira ngo batuzamure mu ntera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Icyo nicyo tuba turi gusaba. Mu yandi magambo, murabazi abantu basenga intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ikaburi, Allah ngo bakamucishaho amasengesho. Rero iyo babajije ngo kuki musenga intumwa y'Imana, bati la twe ntabwo dusenga intumwa y'Imana la, ahubwo tuba tugira ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam tuyicisheho amasengesho itugeze kwande? Kuri Allah. Wakadhalika abasenga Isa bin Maryam, Yesu mwene Maryam, iyo babajije baravuga bati ntawuzajya kwa data ntamujyanye, tuba turi kumucishaho amasengesho kugira ngo atugeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rero kubw'iyo mpamvu baba ndi bashizeho ibigirwamana mu cyimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, baravuze ngo abo ba awliya ba wali muzabumva, bumwe mu butsiko bwayo bye bugira amawali, bugira abantu ngo ni inshuti z'Imana za zindi zo mu rwego rwo hejuru, nizo dushishaho iki? Amasengesho. Bakavuga ngo iki rero iyo bari kwiyerurutsa, mana abuduhu, ntabwo dusenga ibyo bigirwamana, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, uretse kugira ngo bitugeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu nzego. Ijambo zulfa bisobanuye
makanatan wa manzilatan, nuko tugeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani mu rwego, yani bakaduha urwego rukomeye kwa Allah. Idhan iyo dusabye intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, icyo gihe tuba tugira ngo intumwa y'Imana itugeze kwande, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala itagira ati, inna Allah yahkumu bainahum fima bainahum fima hum fihi yakhtalifun, ngo mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala niwe ukiranura ndetse ni nawe ucimanza ku byo batavugaho rumwe, ku byo batandukanyeho Allah niwe ucizo manza, ni nawe tubyegerezaho rero. Hanyuma Allah ati, inna Allah la yahdi man huwa kadhibu kaffa, ngo mu byukuri Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo ayobora wa wundi ugira ibinyoma cyangwa se ubesha, nanone ntabwo ayobora wa wundi uhakana cyane ukunda guhakana. Idhan muri iyi aya harimo ko abasenga ibigirwamana ntago ari uyu munsi bitangiye, no kuva kera iyo babazaga ngo kuki muri gusenga ibigirwamana, kugira ngo bivaneho icyo cyasha, bavugaga ko ari kuruba bari gusa, ari ukwegerezwa kwa Allah bari gusa, bari kumucishaho kuko ari intungane cyangwa yari intungane ngo atugeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibi ngibi biboneka muri surati Zuma aya ya gatatu, wakadhalika hari izindi aya nyinshi byajemo. Nkuko twabibonye twabonye ko iki gitabo ma'asighari hajmihi hamwe n'ubuto bwacyo, fakadalla alayna, cyatugaragarije din almuslimin wa din almushrikin, idini y'abayisilamu n'idini y'ababangikanyamana, walfarqu bainahuma, n'itandukaniro hagati yabo. Ahangaha muri kano kanya ubushize tuba turi kureba ko idini y'abara bose bayobye ntago ribabuza kwemera ko Allah ari urema ari ugira gute. Idhan icyo ntago aricyo tureba iyo tugiye gukorera umuntu da'wa, ntago icyo aricyo tureba gusa, nta nubwo aricyo tuba tugamije nyamukuru. Icyo tugamije ni uko tumwereka ko Allah ari we wenyine ukwiye gusenga. Hanyuma twabonye yuko aba bantu bavuze ngo ntabwo twigeze tubegera ngo tubasabe, uretse ko twagiraga ngo batwegereze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nanone cya kabiri wa shafa, no kugira ngo badukorere ubuvugizi. Idhan iriya dalili ya mbere ni dalili yo kugira gute, yo kugira ngo batwegereze Allah subhanahu wa ta'ala, ni dalili yo gusaba abantu kutwegereza kuri Allah. Niye ahanga Allah arimo aragira gute, arimo aratwereka ko biriya atari byo muri iyi aya. Aya kabiri Sheikh yatanze aravuga ngo wa dalilu shafa'a, ndetse na dalili yo gusaba ubuvugizi ko bitemewe, qawluhu ta'ala, naho Allah subhanahu wa ta'ala yagize ati, wa ya'buduna min duni llah, ngo basaba Allah subhanahu basaba mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, cyangwa se wa ya'buduna min duni llah, ngo basenga mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadurruhum, ibitagira icyo bibatwara, wa la yanfa'uhum, cyangwa bigire icyo bibamarira, wa yaqulun, barangiza bakavuga ngo iki, urumva bari gusenga ibitari Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma Allah arabanza aratubwira ko biriya nta kamaro byaba nacyo byabatwara, wala yanfa'u, nicyo byabamarira, wa yaqulun, barangiza bakavuga ngo iki, bakavuga ngo haula shufa'auna inda Allah, bariya ni abavugizi bacu kwa Allah, nta kindi tubasengera, ni abavugizi gusa bas. Idhan nabo bafite ta'riri batanze, barabizi ko ibi bintu ntago bikwiye gusengwa, ariko tuba turi kugira ngo nese ibi nabyo ni ikibazo, kandi Allah rero ntago ibi yabisize, kubera yuko uri gusenga ibitari Allah aracyafite urujijo ari gushyira mu bantu. Allah subhanahu wa ta'ala rero aratubwira ngo ya'buduna min duni llah, basenga mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadurruhum, ibidashobora kugira icyo bibatwara, wala yanfa'uhum, cyangwa bibagezeho bibigire akamaro bibagirira, wa yaqulun, bakavuga bati haula'i shufa'auna inda Allah, ngo bariya ni abavugizi bacu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nkuko biri muri surati Yunus aya 18. Sheikh amaze kutubwira ku bijyanye na kurba, gusaba kugira icyo ucisha amasengesho kugira kikugeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nanone tubwira ubuvugizi. Ariko ubu buvugizi ese buri gihe niko biba ari ikibazo gusaba ubuvugizi? Arangije aravuga ati, wa shafa'atu shafa'atan, ngo n'ubuvugizi burimo ibice bibiri, shafa'atu manfiya, ubuvugizi buziririjwe butemewe, wa shafa'atu muthbata, ndetse n'ubuvugizi butemewe. Idhan ubuvugizi n'ibice bibiri, igice cya mbere shafa'atun manfiya, ubuvugizi butemewe,
wa shafa'atun muthbata nubuvugizi bwemewe arangije shefe ahera ku buvugizi butemewe mu bisobanuro fa shafa'atul manfiya ubuvugizi butemewe ma kanat tutlabu min ghayri llah nibwa bundi dusaba utari Allah subhanahu wa ta'ala ibyo gusa la gusaba utari Allah subhanahu wa ta'ala tumusaba ubuvugizi tugeza ntago byari bya bikibazo ahubwo ikibazo sheikh aratubwira ngo fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah ariko tukamusaba ubuvugizi kubyo adashoboye uretse Allah subhanahu wa ta'ala yani kubyo uwo turi gusaba kadukorera ubuvugizi adashoboye uretse Allah mbese ni bwa buvugizi buba mu byo Allah subhanahu wa ta'ala yihari urugero nko kuba wasaba umuntu ko akugwishiriza imvura ngo nkorera ubuvugizi kwa furana tugwishiriza imvura kandi umuntu ugwisha imvura nini nako ugwisha imvura nini Allah subhanahu wa ta'ala fakayfa tatlubuhu an yaf'ala dhalik ni gutu saba umuntu ko akora ibyo ngibyo kandi bitari mu bushobozi bwe idhan ubwo buvugizi la yajuz ntabwo bwemewe ntabwo bwemewe dalili igaragaza ko butemewe wa dalilu kauluhu ta'ala najihamya ni mvugo yuwiteka Allah subhanahu wa ta'ala aho Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani yajizati ya ayuha alladhina amanu yemwa bemeye Allah subhanahu wa ta'ala anfiku mimma razaqnakum ni mwitange mu byo kwabageneye min qabli an ya'tiya yawm mbere yuko haza uyu munsi cyangwa se mbere yuko habazira umunsi la bay'un na bucuruzi fihi buzaba buri muri uwo munsi wala khullatun idhan icyambere nta bucuruzi buzaba buhari wala khullatun nta n'ubushuti buzaba buhari bimana bufite akamaro kuba ufite inshuti cyo gihe ngo uri gushaka inshuti mafi nta bizaba bihari wala shafa'a nta n'ubwo hazaba hari n'iki hari na shafa'a n'ubuvugizi wal kafiruna humu dhalimun ngo kandi abahakanyi nibo bihuguje mu buryo bwose barihuguje mu gukora ibyaha barihuguje mu guhakana Allah subhanahu wa ta'ala n'ibindi bitandukanye idhan ura munsi ntabwo hazaba hari shafa'a ariko turaza kubibona imbere shafa'a izaba ihari izaba imeze gute ibi ngibi biboneka muri surati al-baqara aya 254 hanyuma ubu n'ubuvuganizi butemewe cyangwa se gusaba ko umuntu akuvuganira bitemewe ni ikintu cyose uziko ugiye kugusaba ko agukorera ubuvugizi agize gute atemerewe harazana tafsiri cyangwa se sharhi ya Sheikh Saleh Al-Fawzan hafizahullah nono wa shafa'atul muthbata igice cya kabiri nono ni ugusaba ubuvugizi byemewe ubwo gusaba ubuvugizi byemewe hiya allati tutlabu min Allah ngo ni kwa gusaba ubuvugizi bisabwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ariko hariya mbere hari ibintu byemewe mu gusaba ubuvugizi urugero nshobora kubwira fulani ngo nsabire runaka amakazi hadha jaiz limadha ni ukubera ko ibi ndi gusaba uriya ngo nsabire akazi arabishoboye nanone n'uriya ashoboye gutanga iki akazi ariko bwa bundi twavuze bwa yomul qiyam sabira fulani mwenzako amiju sabira mugenzi wawe amiju hali yastati la idhan nagubwo ubwo buvuzizi bwemewe idhan aravuga ngo ya allati tutlabu min Allah ni kwa gusaba ubuvugizi bisabwa Allah subhanahu wa ta'ala arangije nyuma yao ayitavuga ibice bigize gusaba ubuvugizi aravuga ngo washafi'u nukora ubwo buvugizi mukaramu bishafa'a ni wa wundi Allah subhanahu wa ta'ala yabihaye mubo Allah yabihaye tuzi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam kwa ko yawmul qiyamah hari shafa'a zakorera man amana billah wemeye Allah subhanahu wa ta'ala hari ubuvugizi azamukorera idhan ukora ubuvugizi mukaramu bishafa'a ni wa Allah subhanahu wa ta'ala yagize gute yabihaye yabigabiye wal mashfu'u lahu ndetse n'ukorerwa ubwo buvugizi noneho hari udukorera ubuvugizi none ukorerwa ubwo buvugizi mar radiyallahu qawluhu ni wa wundi Allah subhanahu wa ta'ala yishimiye imvugo ye wa amalahu n'igikorwa cye yani yishimiye imvugo ye n'ibikorwa bye
بعد الإذن نما يبرين غانزيرا كما قال تعالى دليل موكو الله سبحانه وتعالى بيبوزي مريجي هم يبوني مري قرآن سورة بقرة آية مغانا برمينا قتانو من ذا الذي مري آية الكرسي من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه التي نيندي واجرا وتكامبرا أمسابرا كمانا أريتك بشاتب كمانا إذن قسابا بترك كبشاتب الله سبحانه وتعالى نبرين غانزرا الله يتان. قال الشيخ صالح الفوزان الفوزان حفظه الله شيخ صالح الفوزان الفوزان حفظه الله رفزتي القاعدة الثانية ومسينجي وكبير إنهم يقولون مبدكري برفقبتي ما دعوناهم نابت بيجزتوا سبا وتوجهنا إليهم وتبيجريه نكتبيرتريه إلا لطلب القربة ورتك بسبك وتبيجري زفا الله سبحانه وتعالى والشفاعة ndetse bakanadu sabira bakanadu korera ubuvugizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala sheikhati hafidhahu Allah Allah murinde ngo anna al mushrikeen ngo nuko iyo kaida nuko ababangikanya mana alladhina samahum Allah mushrikeen Allah subhanahu wa ta'ala yise ababangikanya mana wa hakama alayhim bil khuludi fin nar Allah kana jena yuko bazaba mu muriro ubuziraherezo lam yushriku fir rububiyyah nago bigeze babangikanya Allah subhanahu wa ta'ala mukumuharira ibikorwa bye wa inna ma ashraku fil uluhiyya ahubwo bagomeye Allah subhanahu wa ta'ala mukumuharira ukumugaragira fahum la yaqulun nabwo bajya bavuga bati inna alihatahum takhluqu wa tarzuqu ma Allah sinzi mu gitabo cyanyu niba hatari mikosa harahandi se takhlu hatari muqaf ugo mwongeremo qaf nagari takhlu ahubwo ni takhluqu inna alihatahum takhluqu nago bigeze bavuga ngo imana zabo zirarema wataruzuku cyangwa se katuvuga ibigirwa imana byabo nago bigeze bavuga ngo birarema wataruzuku nanubwo bigeze bavuga ngo bitanga amafunguro ma Allah hamwe na Allah ngo babangikanye ibyo bigirwa imana na Allah muri ibyo ngibyo wa innahum yanfa'un aw yadurrun nanubwo bigeze bavuga ngo ibigirwa imana bibafitiye akamaro aw yadurrun cyangwa se bigira icyo byabatwara aw yudabbiruna ma Allah cyangwa se bigenga buri kimwe cyose hamwe na Allah wa innama attakhadhuhum shufa'a ngahubwo bafashe ibigirwa imana nk'ibivugizi byabo kama qala Allahu ta'ala anhum nkuko Allah subhanahu wa ta'ala yabavuze agira ati wa ya'buduna min duni Allah ngo basenga mu kimbo cya Allah subhanahu wa ta'ala ma la yadurruhum ibidashobora kugira icyo bibagezaho wala yanfa'uhum ibidashobora kugira icyo bibatwara wala yanfa'uhum cyangwa bigira kamaro bibamarira wa yaqulun bakavuga bati haula'i mu byukuri bariya shufa'auna inda Allah na bavugizi bacu kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu byukuri bira bigirwa imana ni bivugizi kuri twebwe bidukoreye ubuvugizi gusa muri surati yunus sheikhati ma la yadurruhum ngo ibidashobora kugira icyo bibagezaho nako bibatwara wala yanfa'uhum cyango bigire icyo bibagezaho ngo hum mu'tarifuna bihadha bemera ibi bemera ko ntacyo byabagezaho kuko na ibrahim alayhi salam amaze gusenya no kwangiza bira bigirwa imana yarababajije ati ni gute musenga ibidashobora kugira icyo bibatwara cyangwa bigira icyo bibamarira na kiriya kigirwa imana ubwacyo nago kigeze kigira icyo kimarira cyangwa kirinde kefa mu bisenga ni gute mu bisenga sheikh ati rero hum mu'tarifuna bihadha ngo ubwabo bemera yuko ibi bigirwa imana la yanfa'uhum nago bibagira akamaro wala yadurruhum nanubwo bishobora kugira icyo bibatwara limaga ni ukubera iki sheikh avuze ko babyemera dusubize amaso kuri aya Allah yavuze ngo iki ngo wayakulun baravuga bati haula biriya dusenga acyo byamara nani cyo bitwa ahubwo shufa'auna ni bivugizi bas ni bivugizi naho kuba ntacyo byadutwara nani cyo byatumarira twebwe ibyo turabyemera nanone ibi nibyo bigaragaza ko bemera rububiya bemera ko Allah ari we wihariye kurema gutanga amafunguro n'ibindi
kubera yuko icyo basaba biriya ntabwo ari cyo ahubwo barabisaba ubuvugizi. Tayib, Sheikh arakomeza avuga ati ngo bemera ibi ngibi annahum la yanfa'un, ko biriya bigirwamana bitagira akamaro, wala yadurun, kandi bitagira icyo byatwara abantu, wa innama takhadhuhum shufa'a, ahubwo bafashe ibi bigirwamana babigira abahagararizi, yani usafa, yani bisobanuye abahagararizi. Usafa ni jamu'u wasit cyangwa se wasifa, ari byo dukunda kuvuga ngo yani mudushakire wasifa, mudushakire umuhagararizi, umuntu udufasha akaba hagati y'uyu n'uyu kugira ngo ikintu kigende neza, ngo yani usafa'u inda Allah fi qada'i hawaijihim, bisobanuye ko ibyo bigirwamana babishyiragaho kugira ngo bibe abavuganizi, yani abavugizi babo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fi qada'i hawaijihim, kugira ngo bagire gute bakemurirwe ibibazo byabo, yadhbahuna lahum, bakabibagira, wa yanzuruna lahum, bakanagira gute bakanabihigira bagashiraho imihigo, lali annahum yakhluqun, ntagaruka ibi bigirwamana birema, au yaruzukun, cyangwa bitanga amafunguro, au yanfa'un, cyangwa se bigira akamaro, au yadurun, cyangwa se bishobora kugira icyo bibatwara, fi i'tiqadihim, mu myizerere yabo ntagaruka babyizeraga. Arakomeza agira ati wa inna ma li annahum yatawassatuna lahum inda Allah, gahubwo nuko ari bihagararizi, ari bivugizi byabo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yashfa'una inda Allah, ngo bikabavuganira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi aqidatul mushrikin, iyo niyo myizerere y'ababangikanya Imana. Ni nayo mpamvu umuntu wese ubangikanya Allah n'ibindi abafite iyo shubuha, ka inamanka, uwari we wese ufite uwasenga mu cyimbo cya Allah azi ko atari we Allah waremye, azi ko hari undi waremye utari we, aba afite uru rwitwazo. Kuki musenga Yesu nta uzajya kwa data nta mujyana? Kuki musenga intumwa y'Imana Muhammad amawali abasufi? Madha yakul, ni cyo umusufi avuga ngo shehe wacu na mutume batugeza kwandi kwa Allah, byagezaho bafata umuntu mugenzi wabo bakavuga ngo uyu nguyu iswala zararangiye ntago agisari khalas, basari yicaye mu kazo, yicaye ameze neza, abandi bari gusari ngo we yagiye gusarira Imaka, nguriya ngo afite kimwe cya kabiri cy'ubumana, nguriya afite atugeza, kandi bitangira gake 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 gake, shehe niwe udufatirania, shehe niwe atafashe niya ntago twasiba, niwe bacishaho ibikorwa byose. نسأل الله السلامة والعافية. ترسب الله سبحانه وتعالى كويا دوا كروكو كا إبجوين نوكو تيرانو كبجوين. شيخي ريرا رفوغاتي نغو أنت نغو ناوي وريكوم في بينجي بتركو فوغا لما تناكش الآن كبوريا من الكبوريين نغو رمو تصبورا نغو يومون نمو نسينغا ما كبوري سينغي كبوري نمو يمانا تاني زيندي كبوري الله بتوري اندي واتفكو بتجيراهو ibindi bihugu basenga makaburi, iyo shehe apfuye bamushingura imbere y'umusigiti bakajya bamunyuzaho amasengesho bakamuha n'isadaka, kandi ari umurambo, iyo sadaka arabura kujya kuyiguramo ibirayi ngari cyangwa yiha abakene atanga isadaka ngari kuya umurambo utagira icyo amumarira n'icyo amugezaho. Ngo lama tunakishu kuburiya min kuburiyin, uramutse ugiye impaka n'umuntu usenga amakaburi ngo yakulu aravuga ati hadhihi almaqalatu sawa bisawa, ngo ibingibi uvuze sawa bisawa ni kimwe, yakulu aravuga ati ana adri, ngenda bizi anna hadha alwali, ko uyu mukunzi magara wa Allah, au hadha arrajulu salih, cyangwa se uyu muntu w'intungane, la yadur, ntacyo ashobora kuntwara, wala yanfa, nta nicyo yangezaho, walakin ariko huwa rajulun salih, ni umuntu w'intungane, wa uridu minhu, icyo mushakaho ashafa'atu li inda Allah, ko amvuganira kwa Allah, nta kindi mushakaho, kuko Allah aramukunda njye nagahunda. Subhanallahi malikul quddus, Allah turi hafi, Allah ubwo yaratubwiye ngo tumusabe, abagaragu banjye nibaramuka bakumbaje fa inni qarib,
uzabwire ko ndi hafi yabo adha turi hafi ujibu da'wata da'i idha da'an subiza usaba igihansabye ndamusubiza Allah nanone yaravuze ati ud'uni astajib lakum ni munsabe nzagira gute nzabakira nzabaha ibyo munsabye Allah ni umukungu w'abakungu nagakeneye abavuga abatuvugira kuko ibyo bari kutuvugira ubwabo ni bamasaki ntacyo bamaze ntacyo bashoboye Allah ubwo arihagije ntago bisaba abavugizi abakira arakomeza agira ati iyo babajije gutyo rero nuko bavuga ngo wa shafa'atu fiha haqqun wa fiha batil ngo no gusaba ubuvugizi harimo haq harimo ibyukuri ibyemewe wa fiha batil harimo nibitemewe ngo ashafa'atu allati hiya haqqun wa sahiha hiya ma tawaffara fiha shartan ngo ubuvuganizi cyagusaba ubuvugizi byemewe cyangwa se byukuri wa sahiha kandi bitunganye hiya ma tawaffara fiha shartan ngo nugusaba ubuvugizi ibirimo kondisiyo ebyiri byujuje kondisiyo zingahe ebyiri ashartul awwal kondisiyo ya mbere antakuna bi idhnillah nukuba habaho uko gusaba ubuvugizi kubyo Allah subhanahu wa ta'ala yatangiye uburenganzira wa shartu thani kondisiyo ya kabiri an yakuna al mashru'u fihi min ahli tawhid nukuba uwo dusabaho ubwo buvugizi kuba ari muri ahlu tawhid mubemera Allah subhanahu wa ta'ala kari ukwiye gusenga ayi bisobanuye min usati al muwahhidin muri babandi bagomeye Allah subhanahu wa ta'ala ariko uko kumugomera bitagira kugira gute kuko bamuhakana bakava mu buislamu mathalan umuntu ugiye gukorerwa shafa'a ya shafa'a twavuze intumwa y'imana izakorera bemera mana ntagaza abantu muri babandi bapfuye bari muri shirika bari mubangikanya mana la azaba ari mu bemera mana ibikorwa bakoze byatumye bajya mu muriro none ariko ibyo bikorwa bikaba atari bya bindi byatumye bahakana intumwa y'imana izabakorera shafa'a ariko ahangaha nk'uko twakomeje kubivuga ibihano uzaba wahuye nabyo ntabwo byoroshe turokora imibiri yacu kubera yuko umunsi umwe hariya ntabwo uzaba ungana nk'iminsi turi kubona uyu munsi nanone uko tuzaba tungana Allah turinde umuriro Sheikh Rirati an yakuna al-mashfu'u fihi nuko usabirwa cyangwa se uvuganirwa min ahli tawhid nuko agomba kuba ari umuntu wo muri mubemera Allah subhanahu wa ta'ala bahamya ko ari we wenyine ukwiye gusengwa pana ari we wenyine ngo waremye la ibyo yarabirenze mpaka yemera ko ari nawe ukwiye kugira gute gusengwa ayi bisobanuye min uswati al-muwahhidin ngagomba kuba ari muri babandi bemera Allah subhanahu wa ta'ala batavuye mu Islamu ariko bagomende bagomeye Allah ngo fa in ikhtalla shartu min shartayn ngo ni haramuka habuze kondisi imwe muri zo kondisi ebyiri fa shafa'atu batila ngo ubwo buvuganizi buba bumaze gupfa idhan icya mbere ni ukuba Allah yatanze uburenganzira Allah subhanahu wa ta'ala yahaye uburenganzira intumwa y'Imana kizadusabira nta n'uwasaba uretse uwo Allah yahaye uburenganzira nk'uko turi bubibone nk'uko tuzanakomeza no kubibona qala ta'ala Allah yaravuze ati man dha alladhi yashfa'u indahu ninde ushobora gusaba ubuvuganizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa bi idhnihi uretse kubwo uburenganzira Allah subhanahu wa ta'ala yatanze kubwo uburenganzira bwe idhan ntago ngewe ubwanjye ari nge wiha uburenganzira alladhina yashfa'un babandi bavuga ngo turi abavuganizi twasizwe amavuta kulna muzane dalili mafi nta dalili afite hanyuma nanone iyo ni dalili y'uburenganzira ya kondisiyo ya mbere kondisiyo ya kabiri wala yashfa'una illa liman irtada ngo nta nubwo bakorera ubuvugizi uretse kuri wa wundi Allah subhanahu wa ta'ala yagize gute yishime nk'uko biri muri surati al-anbiya aya ya 28 wa hum usatul muwahhidin aba Allah yishimiye abishimiye kubera iki bemera Allah ariko baramugome none Allah akemera ko bakorerwa iki bakorerwa shafa'a walidhalika muzumva muri shafa'a zihari hari umuntu wakoreye da'wa umukorera da'wa arayoboka ibyo wamubwiye bimugirira iki bimugira akamaro akagukorera shafa'a kubera iyo mpamvu yaumul qiyam ariko nagari urwitwazo
ngo ubwire umuntu kugaragira Allah ngo wenda hari ngazambugira ngo ujye kugomera Allah na ntabwo ibyo ngibyo ari urwitwazo. Hanyuma amma al-kuffar wal-mushrikin, nabahakanye Allah cyangwa se bakabangikanya Allah n'ibindi, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ntabwo ubuvugizi bw'abavuganira abandi buzigira bubagira akamaro nk'uko byaje muri aya aho Allah yavuze ati ma lidh-dhalimin min hamimin, ngo ntabwo babandi bihuguje bazaba bafite inshuti magara, wala shafi'in yuta, nta nubwo bazaba bafite ubuvuganizi n'ubutakambizi bwumvirwa. Idhan aha ngaha tumenye yuko ubuvuganizi burimo ibice bibiri, igice cya mbere n'ubuvuganizi bwemewe, icya kabiri n'ubutemewe. Hanyuma ubwemewe tubona yuko bufite kondisiyo ebyiri, shehe ni nk'aha duhaye ibanga rya bwa bundi twavuze mbere mu ncamake. Icya mbere ni ukuba Allah yagize gute yatanze uburenganzira, n'ibi ngibi ntabwo tumenya ko Allah yatanze uburenganzira illa bidalil, wese kubwa dalil Qur'ani, sunna, hadisi z'intumwa y'Imana zarabitubwiye. Nawe we kuza ngo nasizwe amavuta ngo ngiye kujya mbavugira afite ijini ngo ni ingabo ya Allah subhanahu wa ta'ala, murabazi la ilaha illa Allah. Aha ngaha tugomba kumenya ikintu, uyu nguyu ari guca ku majini ni bya bindi nyine turi kuvuga. Umuyisilamu namara kumenya ibi, inzira zo kumujyana muri shiriki zirafunze. Niyo mpamvu ilmu ifite akamaro. Igice cya kabiri nuko ukorerwa shafa agomba kuba ari umwemera ma yemera Allah, yemera ko ari ukwiye gusenga, yafite ibyo yaguyemo, yawmul qiyama azabaho ya shafa. Izi kondisiyo ebyiri iyo zibuze, iyo shafa ntabwo iba yemewe. Ariko tuvuga ko iyi shafa turi kuvuga ntabwo ari yayindi umuntu agusabira akazi, la iyo turi kuvuga hano ni yayindi yinjira muri akida, mu myemerere. Reka duhagararira aha ngaha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaturinda kugwa mu bangikanyamana. Tuzakomeza ubutaha ibyuzuriza iyi kaida shekhe yakomeje adusobanura tutavuze. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaduha gusobanukirwa no gushyira mu bikorwa ndetse no korohererwa n'ibyo yadutegetse, ndetse Allah subhanahu wa ta'ala akatuyobora ukuyoboka kutagira ukuyoba, akazana tuvana kuri iyi si tumwemera. Subhanallah bihamdi, subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.